Umuryango wacu urakunezerewe, urakwishimiye. Impundu, impundu, impundu z'ababyeyi! Nimwakire umukazana. Turakwishimiye. Uvuye iwanyu ugiye iwanyu. Cyane. Turi ababyeyi, turagukunda, ariko nubwo tugukunda hari uwagukunze kuturusha. Ubu rero niwe ngiye kukwereka. Cyane. Manuel, nigeze kukubwira yuko uza ko umuryango gushaka bari bakuntumyeho, ariko noneho igihe kirageze. Igihe wadutumaga tukagenda mu mashyamba, tukagenda mu mafamu udutumye, ndagira ngo uze nkwereke wari waradutumye kujya kugusabira. Haguruka uze nkwereke. Nigeze kugutuma ndaguhanura aho sha, ubu ntabwo ukiri shaho, uri umugabo. Yego. Uri umugabo rwose. Byaserutse na parewe Norani nawe ari hafi. Mutoni, muze kutwemerera, yego, mwongere Espoir tuyobore muri wa mwanya mwiza. Ariko nta gisa no kugira ababyeyi ariko ukagira n'abana. Reka mbasabe rero, si uyu mukazana mwasabye Imana kuva mubaho, ngo nimwongere amashyira impundu, mushimire Imana ibahaye umukazana mwiza. Ariko uzi kugira umukazana usa na Mariya wibarutse Yezu, birahebuje n'uwo mugisha mu yindi. Muraza kutwemerera Mutoni, abantu bose uko ubabona ahangaha twabakiriye birakunda. Mugisha tugiye kumwakira ati rirava, ntabwo nagira icyo nshyira hirya iyo ntarabona uwo umutima wanjye ukunda. Muze kunyemerera. Kigali Protocol, munyemerere muzane bwa buki bwiza Mutoni yateguriye imfura cyane. Hirya y'ibi tubanze tumuzimanire. Gusa iwacu mu Mutara w'abatunzi, by'umwihariko kwa Pasiteri Ntambara, wumva afite imbeho dufite ibyo kwifubika rwose, ntagire ikibazo. Bwumva akonje avuge tuyimushyikirize. Si byo abashuti? Mwakoze. Ngaho ndaza kwemera umwanya tuwukoreshe neza, hanyuma twongere tuzimanire by'umwihariko Mugisha. Ngaho barumuna ba Mutoni, umusore mwiza dufashe. Mwagize neza, ngo baze kudufasha babakirize ubwo buki bwiza bukwiriye umutware nka Mugisha koko. Mwagize neza. Mugisha, mu bakwe twasabye Imana rero uri mu ba mbere. Twasengaga uko bwije n'uko bukeye, dusenga dusaba Imana uzaduha umukwe witwa Mugisha. Nta wundi Mugisha rero, ni wowe Umugisha, kandi Imana yadusubije. Muryango mwiza, murabona uyu mukwe atatunejeje? Ndasabye ngo azababere umugisha nk'uko yitwa Mugisha koko. Mwakoze rero. Ngaho turaza kwemera dusabe abafite za mpano Mugisha yateguye, mube muzitegura muzegeze hafi. Abafite impano Mutoni yateguye nazo muze kuzegeza hafi mu mwanya tuze gufatanya dushimire cyane ko hashimira imfura, hagashimirwa imfura, ariko by'umwihariko hanyurwa imfura koko. Ngaho muto twemere uzimanire Mugisha. Bakoze. Nsabe Fabrice, uze kundinda ya matindi y'abazungu mu buryo bw'ikoranabuhanga, ubyumve cyane biruseho. Maze izo ndirimbo ni nziza zombi, abo mwasanze mwongere mubatere iteka, abana babifurije kuryoherwa. Mwagize neza cyane. Ngaho barumuna ba Mutoni nibaze kugufasha iyo ntango nziza, ariko by'umwihariko baze kwishyitsa mu byicaro by'umutware nka Mugisha, naza guca akaboga arayisanga, yongera asome acuruje. Mwagize neza. Ngaho Mugisha, bwa buryo bwawe mukuru waze kukuba hafi, ikiganza cy'ibumoso musumba zose. Ibuye ry'agaciro wateguriye ikiganza cy'umukunzi. Mubwira uti: "Uri rudasumbwa, by'umwihariko uri umwamikazi w'umutima." Unyemere imbere y'imiryango yombi nkwambika iyi mpeta nk'ikimenyetso gitandukanya abandi, kigashimangira ishimwe mfite ku mutima y'uko wambereye byose. Mushimire cyane. Mukuru baraza kugufasha cyane. Igisonga cya Mugisha Fabrice, kanzamurireho gatoya, twongere dufatanye. Aha, muto umusore mwiza ureshya na Rwabugiri waguye u Rwanda, ukwambitse iyo mpeta, kumuhobera ni ngombwa. Espoir, reka banze ahobera umukunzi, iby'amafoto byazana ejo n'ejo bundi. Mugisha, nimero umukunzi aguhobera, gushimire cyane. Aha, mwakoze. Babonye ukuntu Umugisha ahoberana nk'abapasitori. Ndaza kwinginga nanone kandi rwa rurabo rwiza wamuteguriye, mubwira uti: "Nyemera ibiganza byakiriye ubusabe busaba urukundo, nongere ngushyikirize izi ndabo zitamirijwe imibavu ihumura neza." Wongere uzakirana yombi Mutoni, mubwira uti: "Warakoze cyane, ushimiye." Espoir ngo akeneye ifoto nziza. Espoir, twihuta, ndabona amasaha ngeze ahandi. Uyu mutara w'abatunzi turawutaramiramo, ariko dufite n'inkeri Bwanacyambwe, ubwo tuze gukoresha igihe neza. Baraza kudufasha za mpano nziza. Ndaza gusaba afite impano Mugisha yateguriye ababyeyi ba Mutoni zibe zegera hafi, tubanze dushimire abo babyeyi bibarutse umwamikazi w'umutima wa Mugisha, twongere tubatere iteka nk'abana, tubashimire byimazeyo. Ababyeyi ba Mutoni, mutwemere mwegere hafi, tubashimiye. Ababyeyi beza baraza urukundo n'urugwiro ku bana. Fabrice, ukazamura biraza kutubera byiza kurutaho. Turaza gufata ifoto. Mugisha araza gufata iyo, turundire mama yegere hafi. Wagize neza. Mama araza kudufasha seruke. Mugisha araza koroshya mama mwiza, abanza atera intambwe yegere hafi. Mugisha wa data, mu muco kuva kera na kare abana bose ni abana. Bamwe muri twe uzasanga babwira umusore mwiza nkongo zamura ibiganza gusa. Muze kumfasha. Mutoni, nyemera ku gatambaro kampere Mugisha mu biganza. Mugisha, egera umukunzi, ngira icyo ngusaba, nakumpera aka gatambaro afite mu biganza. Ndashaka kubona uhanagura amaso uzi ku maso ya Mutoni. Wibuke ko abari bakoze ubo kubahanagura gake, ntusirite cyane, woroshyemo. Kora kugira ngo twongere tubone ya nseko nziza itagira uko isa ya Mutoni, dushimire ababyeyi. Mugisha, uraza kunyemerera iyo ngofero y'impere mama, iyo ngofero y'impere mama Mutoni. Mama, mu cyubahiro tukugomba rero, twakuze tubona utetesha data, ndavuga papa utubyara. Nyemerera iyo ngofero itwambikire papa mu ruhanga. Nta muko watinyutse uruhanga rwa sebukwe. Ubundi imfura na se barangana, ariko umukwe ntangana na sebukwe. Murabona papa atatese bigakunda. Aha mwakoze rero. Muryango mugari wacu, muhuze ibiganza dushimira ababyeyi barakoze. Cya giseke cyiza Mugisha yateguriye umubyeyi mama Mutoni, nimutwemere wongere ukimushyikirize cyane. Fabri, nagusabye izo ndirimbo kuzingabanyiriza. Nagusabye mu marenga ngira ngo twirinde ya matindi y'abazungu. Mwakoze mubyeyi mwiza. Mama, icyo giseke tugushyikirije nk'abana rero ni wa muco dusanganwa, ariko impano ya mbere igukwiriye kandi kunezeza ni uyu mukwe mwiza Mutoni ati akubera umugisha. Ni umukwe wasengeye, ubwo Imana igusubije azakubera byose, kandi warakoze kwibaruka neza, turagushimiye. Nimunyemere rero mwongere mutere intambwe musubire mu byicaro, mwarakoze. Abafite za mpano Mutoni yateguriye ababyeyi ba Mugisha, mutwemere mwegere hafi. Hari bamwe babanza ngo murakaza ababyeyi beza. Yego, papa yaserutse, murakaza. Mutoni mama, impore, impore cyane. Ndaza kugusaba dufatanye gutangiza impano, Mutoni, sibyo? Ndajya mpamagara abo duha impano, nawe urire, Mugisha guhanagure. Ndi kuri ya ngofero ikwiriye uruhanga rw'imfura, ya ngofero Mutoni yateguriye mubyeyi papa. Iyo ngofero yiduhere, Mutoni, mu biganza. Mutoni, iyo ngofero nk'uko bisanzwe yiduhere mama, arayitwambikira papa. Uyu munsi twifuje ba papa kubatetesha. Mama, iyo ngofero dufashe uyitwambikira uwo mubyeyi. Ntacyo bitwaye, ntabwo nabwira Mutoni ngo atinyuke uruhanga rw'umubyeyi, oya. Papa, guca bugufi Rwanda ni ngombwa. Mwakoze. Ego, ubukwe ni ukwishima, nta kindi kiba kirenze icyo ngicyo. Tuzakubera byose, mwarakoze. Uzi ko mama Mugisha asa na Mutoni neza neza? Mwabibonye? Mwakoze rero, turabashimiye. Mama, papa, mutwemerere twongere dufate ya foto y'urwibutso. Mwakoze cyane. Abafite ya mpano Mutoni yateguriye Mugisha, muyegeza hafi. Abafite impano Mugisha yateguriye Mutoni, nayo muze kuyegeza hafi. Mwakoze. Mama, watera intambwe usubira mu byicaro, turagushimiye. Impano nziza Mutoni yateguriye Mugisha, muraza kumfasha muyegeze hafi. Mutoni, twemerewe ushimire Rudasumbwa mu basore, mubwire uti warakoze cyane. Wagize neza Mugisha. Mutoni ngo aragushimiye kandi warakoze. Mwakoze cyane. Ndaza kwinginga impano Mugisha yateguriye Mutoni nayo kandi muze kudufasha muyegeze hafi. Mutoni, unyemerere ibiganza byagusabye urukundo ukarwakira. Mugisha mushimire cyane uyu mwari usa na marayika w'Imana, yagize neza.